ndahindukiza fatisani ndahindukiza ku ruhande rwe hari harimo inyama, ku ruhande rwanjye nari maze kurangiza inyama, ntangira kwitotomba ni ariko aba bantu ko baduhaye amagufa gusa. Ariko mu by'ukuri ntabwo byari ukuri, ahubwo we ntabwo yabibonaga kubera ko ari impumyi. Irumbumyi hari ibintu utabona, irumbumyi hari ibintu utambara, irumbumyi ntabwo ugenda gushaka uge. Yesu nashimwe bavandimwe bene data, turangiye tubashimira ubuntu bw'Imana n'urukundo rw'Imana. Turashimira cyane mushumba mzehe wacu Silas, Imana iguhe umugisha kugwa umuhate wawe. Mu by'ukuri urimo urakorera Imana mu buryo butangaje cyane, kandi kuva kuri wowe ministry uyoboye abana bawe ndetse n'abuzukuru ndetse n'abana be, mu by'ukuri turabasengeye. Imana ibahe umugisha cyane, kandi Imana ikugirire neza mzehe, gushira iyi cano, gushiraho iyi TV kugira ngo abantu bo ku isi bose, mu buryo muri iki gihe abantu bari mu nzu muri iki gihe, abantu bafite ibibazo bitewe n'ibyo bahombye, ariko iyo bumva ijambo ry'Imana nzi neza ko ribahumuriza. Kandi mu by'ukuri nawe Imana iguhe umugisha cyane mze, kandi turakwifuriza iherezo ryiza, turakwifuriza gukomera, turakwifuriza imyaka myinshi kugira ngo ukomeze urusheho gukorera umurimo w'Imana nk'uko Imana yakubwiye. So uri intwari zo kwizera, uri intangarugero mu bantu bakuze, turabigushimiye cyane. Imana iguhe umugisha. Namwe mwese aho muri hose mushigikira uyu murimo, mushiraho komanteri zanyu, mu Imana ibahe umugisha cyane. Mu by'ukuri namwe mudahari ntacyo twaba tumaze ahangaha, kubaha kwacu ahangaha nuko namwe muhari, kandi twizera yuko mwumva ijambo ry'Imana. Rero Imana ibahe umugisha, kandi Imana ibagirire neza. Turongeye gushimira Imana ko yongeye kuduhaye amahirwe. Bibiliya ivuga ngo uyu ni umunsi w'Uwiteka yaturemeye ngo tuwishimiremo. Mu by'ukuri turashimira Imana ko twongeye kubona amahirwe yo kugira ngo mwongere muturebe, twongere tugire ijambo ry'Imana. Ndabizi yuko mwafashijwe ubwo twari hano, turizera neza yuko mufite ubuhamya bwinshi, kandi ndakubwiza ukuri ntashidikanya, yatangiye umurimo mwiza muri wowe, undeba wowe izawusoza. Icyo mundira Imana ntabwo ugikora umushinga igice, ntabwo ugikora ibintu igice, yitangiye umurimo izawukora, izakora imirimo ikomeye cyane mu izina rya Yesu ku buzima bwawe. Amazina ni yayandi, ni Pastor Rubangura Patrick, nyoboye umurimo witwa Happiness Ministry, nkorera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Ndera. Niho ntuye, niho mba, ndetse n'umuryango wanjye, mugore ndetse n'abana bane barabashuhuje mu izina rya Yesu. Turashimira Imana ko yabanye natwe muri COVID, yabanye natwe muri ibihe bikomeye, yabanye natwe. Bibiliya ivuga ngo mu gihe cyose nzabana namwe, sinzabasiga, sinzabahana, nzabaheka. Nikereza ukuntu Imana iduheka turi abasazi, kuniheka abana kuniheka, ariko Imana ifite umugongo munini. Imana ushimwe kuduheka. Ubundi umubyeyi yakubyaye agira igihe aguheka, akagira n'igihe ataguheka. Iyo wibeshye ukajya kuwo mugongo gukubita gatuwe genda, igihe cyawe cyo guhekwa kuri uyu mugongo cyararangiye. Ariko Bibiliya ivuga ngo Imana iraduheka, ndetse n'igihe dufite n'imvi ngo izaduheka. Mana ushimwe kuduhetse, uduhetse muri bihe si bihe gusa. Ngiye kuva mvuka nk'uko nabibabwiye mbere bavandimwe, uko mumbona ahangaha ni igitangaza, ni ubusobanuro bwo kuvuga ngo Yesu ashoboye byose. Haleluya, Yesu ashoboye byose. Mwumuke iyi TV yitwa Kwizera Yesu. Kwizera Yesu. Bamwe biringira amagare, abandi bakiringira amafarashi, ariko twebweho twizera Yesu. Yesu arakoze. Bivuga ngo hahirwa umuntu wiringira Uwiteka, Uwiteka akamubera ibyiringiro. Mwene data, niba Uwiteka ari ibyiringiro byawe, ndakwizeza mu izina rya Yesu, ntabwo azagukoza isoni, ntabwo azaguta mu muhanda, ntabwo azaguta kuri rompe,
harije ujana n'umuntu mu gihugu ukamujyana nawe muri karitie yagira hana kaguta ugatakara ukabura hepfo ukabura ruguru ariko turashimira Yesu ngo ndetse no mu rupfu ngo dusangayo urukundo rwe rudusanga mu rupfu urukundo rudusanga mu gahinda nirwo rwansanze muri gahinda rusanga mu kababaro rusanga nihebye rusanga nshaka kwiyagura rusanga ntafite ibyiringiro ariko uyu munsi nawe ndaguha ibyiringiro ndagukomeza kuko Kristo Yesu kwizera Yesu haleluya iri jambo rirakomeye cyane Imana ihumugisha umushumba weretse akabona iri jambo akavuga ati kwizera Yesu reka menye ngo kwizera Yesu ni ubuzima kwizera Yesu ni fitire kwizera Yesu ni ubugingo kwizera Yesu Yesu ni we nzira n'ukuri n'ubugingo ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana 14 ku murongo wa gatandatu ngo Yesu ni we nzira n'ukuri n'ubugingo tugira amayira menshi hari amayira y'ikinyarwanda hari amayira y'ikizungu hari amayira yo muri karitie hari amayira y'imihanda minini ari imihanda mito ayo yose n'amayira ariko inzira nyayo ikujyana mu ijuru inzira nyayo izaguha tito yo kujya mu ijuru ni Yesu wenyine ntabwo ari ibitambo ntabwo ari amaturo menshi si ubwiza bwinshi si ugusenga cyane si ukwiriza cyane ushobora kwiriza cyane ariko igihe utizera Yesu ntacyo uba bikumariye reka rero dufatanye dusome Bibiliya turebe umuntu wizeye Yesu uko byagenze reka dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko ibice byaho bya 10 ku murongo waho wa 46 umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu akiza impumyi yitwaga Baritimayo Yesu akiza impumyi yitwa Baritimayo mwene data ushobora kuba utari impumyi y'amaso ariko ufite ibindi bintu ushobora kuba uri impumyi y'inzu ushobora kuba uri impumyi y'amafaranga ushobora kuba uri impumyi y'ubukene buri muntu wese afite ubuhumyi bwe buri muntu wese afite ubuhumyi bwe Baritimayo uyu yari amaze imyaka 40 yavutse ari impumyi ari mwene Timayo ubuzima bwe bwari bushingiye ku bandi imibereho ye yari ishingiye mu gusabiriza muri balance akambara imyenda ya balance akambara ishati basigaje akambara ipantaro basigaje akambara imyenda basigaje arya ibiryo basigaje ndibuka ndi umwana mutoya iwacu twari dufite ikigo bajyanagayo abantu babana n'ubumuga muyo karitsi rero haba hariyo umugabo yarankunda ndi umwana mutoya nkajya mujyanayo bukeye arambwira ati ndashaka ko tujya gusura famiye tujyana gusura nayo famiye dusanga iyo famiye yatetse cyane uribuka ko ubwo nari ufite wa mwuka w'ubumayobo w'ubucakura w'ububandi nkamuherekeza tugezeyo sanga batetse inyama turarye njya ku ruhande rwanjye ndangije ku ruhande rwanjye ndahindukiza buyari uruhande rwanjye yari yasigaye amagufa ndahindukiza fata isahani ndayinukiza ku ruhande rwe hari harimo inyama ku ruhande rwanjye nari maze kurangiza inyama ntangira kwitotomba ni ariko aba bantu ko baduhaye amagufa gusa ariko mu by'ukuri ntabwo byari ukuri ahubwo we ntabwo yabibonaga kubera ko ari impumyi iyo uri impumyi hari ibintu utabona iyo uri impumyi hari ibintu utambara iyo uri impumyi ntabwo ugenda aho ushaka ugenda ariko wabonye umuntu ukujyana ugenda ariko umuntu yagufashije iyo rero utarakira Yesu uba uri impumyi nubwo ureba nubwo amaso yari mazima ufite na rinete utaraye izere uyu mwami uba uri impumyi Bibiliya rero iravuga ngo uba uri n'impumyi igenda Paul arandika mu gitabo cya Efeso kabiri ngubwo natwe twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro byacu ngubuntu ubuntu bwa Yesu ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo nibwo bwadukijije turashimira Imana ko yeje umwana wa Yesu Kristo mu gitabo cya Yohana ibice 3 ku murongo wawo wa 16
Bibaba ngumana yakunze abari mwisi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimuka ahubwo agira ubugingo buhoraho. Turashimira rero Imana kubwo umugambi wayo mu bice bitatu by'itangiriro. Ubwo umuntu yagomaga, ubwo umuntu yatandukanaga n'Imana, ubwo umuntu yavuye muri Edeni, wibuke ko umuntu Imana yari yamuhaye Edeni, yari yaramuremeye Edeni, yagomba kuba muri Edeni. Ariko Satani umwanzi w'abantu waraye mu ijuru aza umuntu araza abeshya umuntu. Murabizi uko byagenze mu gitabo cy'Isezerano rya kera, byose byari igishushanyo mbonera cy'uburyo Imana irimo irakora umushinga wo kweza umwana wayo. Bibiliya yambwira mu gitabo cya Yohana igice cyayo cya mbere ku murongo wa mbere, Bibiliya ivuga ngo mbere na mbere hariho ijambo, ijambo uwo yahoranye n'Imana kandi ijambo uwo yari Imana. Ku murongo wa gatatu ngo kuko ntataremye kitaremye nawe. Turashima Yesu ko ari we jambo, la parole de Dieu. Ijambo rirakomeye cyane. Amena. Ijambo niryo ryatumye ndi hano. Mushumba Silasi yanyandikiye atuze kuduha ijambo. Nendi ndezera ne waranyizera mushimira cyane. Habyinshi yambajije arambwira ati ushobora kuza kuduha ijambo ry'Imana. Haleluya. Kubera amagambo ye ataranambonaho, ataranamwumvaho, aranyizera. Yizera ko hari icyo nababwira, yizera ko nahagarara imbere yanyu, yizera ko nakwicara imbere yanyu. Aranyizera, arabimbwira. Uyu munsi ndi hano kubera amagambo yambwiye. Rero umuntu n'ijambo rye ntabwo waritandukana. Niyo mpamvu Kristo niwe jambo ry'Imana. Imana iko irema yakoreshaga ijambo. Yesu ashimwe cyane. Iravuga ngo bibeho bibaho, umucyo ubeho ubaho. Ijambo kandi ijambo uwo ngo yari Imana. Ku murongo wa gatatu ngo kandi ntacyaremwe kitaremwe nawe. Yesu ntashimwe cyane. Rero mwene data, ubuzima bwawe bwose, ibyo ukora byose, ibyo ukeneye byose, ibyo wifuza byose, ibyo ushaka byose biri mu ijambo rya Kristo, kandi iryo jambo ni Kristo. Yesu ashimwe cyane. Rero Baritimayo mwene Timayo yavutse ari impumyi, nkuko twabibonye muri Mariko 10 ku murongo wa 46, avuka ari impumyi. Ubuzima bw'ubuhumyi ni bubi cyane. Nabanye nabo, ntabwo uri icyo ushaka, ntabwo uzi kuberewe, ntabwo uzi yuko wambaye neza, ntabana n'abadamu, nta n'ubwo azi ubwiza bw'umudamu we, abana nawe gusa mu kwizera. Rero ni ikibazo gikomeye kugira ubuhumyi, kubana n'ubumuga bwo kutabona. Ni ikibazo gikomeye cyane. Ikimbabaza ni uko dufite ababona ariko batabona. Bivuga ngo bafite amatwi ariko ntibumva, bafite amaso ariko ntibareba. Ukibaza ni gute umuntu ashobora kugira amaso ariko ntarebe? Ni uko wagira amaso ukareba ibindi ariko ntubone iby'ingenzi, ntubone future yawe, ntubone inzira nyayo yakugeza ku buzima nyabwo. Rero mwene data, muvandimwe wewe wicaye unyumva, ndagusaba wizere uyu mugabo witwa Yesu, wizere ibyo avuga. Nibyo tumaze imyaka tugendana nawe, ntabwo yadutaye mu muhanda, ntabwo yadutaye, ntabwo yadusize. Twarashonje aratugaburira, twararwaye aradukiza, twarababaye aratunezeza. Ntabwo twari tuzi ko tuzabyara aduha urubyaro, ntabwo twari tuzi ko tuzashaka araduha gushaka, ntabwo twari tuzi ko twatunga amafaranga arayaduha, ntabwo twari tuzi ko rimwe tuzahagarara mbere ya kamera utwureba. Kubera Kristo ahinduye ubuzima bwacu. Haleluya. Rero bene data, ibyo wakora byose, ubwenge waba ufite bwose, nimba Bibiliya iravuga mu gitabo cya Yobu, mu gitabo cya Yobu yusomye kuva ku bice bine, ibice munani, ibice birindwi, bavuga ubwenge, avuga ubwenge, avuga ubwenge, avuga ubwenge, avuga ubwenge. Ariko ubwenge yavugaga Yesu. Yesu niwe bwenge bw'Imana. Yesu niwe duheshurira. Yesu niwe utuma tubaho. Yesu niwe utuma tuvuga. Yesu iyo umufite nubwo waba uri umuswa, iyo umufite nubwo waba utarakandagiye mu ishuri, arakwigisha. Yesu ashimwe cyane. Tuzi abantu batigeze bajya ku ishuri, umunsi bari za Canada, baravuga ubutumwa, bafite ubuhamya, kandi ntibigeze bakandagira mu ishuri. Ariko Yesu ni ubwenge. Ufite Yesu uba ufite ubwenge. Haleluya. Uzarebe mu gihe kijijwe,
azi kwambara. Yesu amwe kuje yambara. Ntabwo narizi kwambara. Yambara yimishwa kwambara. Ariko urabona ko nambaye neza. Yesu wa mumenye uba smart. Kubera ko cyambere mu mutwe. Iyo uri smart mu mutwe no hanze uba smart. Rero mwene data, iyo ufite Yesu mu buzima bwawe, biba bimeze nk'imodoka. Imodoka kamaro k'imodoka. Ni shoferi. Bari guhaye kagumaho ntakiri imaze. Yesu rero niyo shoferi w'ubuzima bwacu. Kumugira rero ni nk'uko waba uri kumwe na shoferi mu modoka uba ufite umutekano, ubuzi neza ko afite perimi, ubuzi neza ko nyiri imodoka kuba yayimuhaye yamwizeye. Haleluya. Emera rero Yesu yinjire mu buzima bwawe. Ndakubwiza ukuri, uzahinduka ndetse uhindure n'abandi. Ninde wari kumenya yuko bobo, ninde wari kumenya yuko wari ugiye kwihayira, ninde wari kumenya yuko utari ufite adresi, wararaga wubwira, waryaga ibyo ari byo byose. Uyu munsi yavuga ubutumwa, uyu munsi yakwitwa papa. Ngiye umwana wanjye ampamagaye papa, ndapfukama nkavuga ati mwana warakuze. Ntabyo nari nzi ko bizashoboka. Bishobozwa na Kristo umwe imbaraga. Ni hano ku ga Kristo. Ndagusaba mwene data, ongera ugirane ubusabane na Yesu. Ongera ugirane nimba hari nini, hari n'amatiyo yazibye yawe na Yesu, ongera uyazibure. Ongera uzibure ubusabane. Ongera usome ijambo ry'Imana. Niwe jambo azaguha ubwenge. Yavuze muri Mateyo 11 ku murongo wa 28 ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze musange n'abaruhura. Hano mu Rwanda twakiriye abantu bakomeye, twakiriye abayobozi bakomeye. Nta n'umwe nigeze numva ajya kuri radio, nta n'umwe nigeze kumva na Bill Gates yewe yaragigihe yarari wa mbere ku isi afite amamiliyoni n'amamiliyoni. Yaje mu Rwanda ntabwo nigeze avuga iyi statement. Yesu w'i Nazareti, Yesu wapfuye akazuka. Ariko mbabwire uyu mugabo ndamukunda cyane. Umugabo wapfuye akazuka, umugabo wavuze nyuma y'urupfu rwe nyine wenyine wenesheje. Uragakunda umugabo ari kuzina amateka. Abantu bajya bizera abantu, ugasanga yizeye umuntu yapfuye ntiyazuka, yizeye umuhanuzi runaka yarapfuye ntiyazuka. Ariko twebwe ntabwo twizeye umuhanuzi. Yesu si umuhanuzi, Yesu ni Imana ijana ku ijana. Haleluya. Wowe umwita umuhanuzi n'akazi kawe, ariko njyewe ni Imana. Nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga ngo mbere na mbere hariho ijambo. Iryo jambo yabonye ni Imana, kandi ijambo yari Imana. Paul arandika aravuga ati Imana yambaye umubiri kugira ngo ikwegere. Iza kuba ari umwami ntabwo twari kumubona. Aho hasi ntabwo twari kumubona. Yaza kuba ari Bill Gates ntabwo nari kumubona. Iyo bisaba amafaranga asaba audience ntabwo nari kumubona. Umukozi w'Imana namaze hafi imyaka ingahe isaba audience yo kubonana nawe, ashaka ko tubona, ariko protocole ze na administration ntitubonane. Ariko the end of the day twaje kubonana. So tekereza nimba ushobora gushaka umuntu ukamubura. Yesu iyo bisaba ko hagira umuntu kugira ngo amugereho, bisaba kunyura kuba marayika, bisaba kunyura kuri protocole, wari kumugeraho? Njyewe sinari kumugeraho bavandimwe. Ndamushimira rero uburyo yambaye umubiri akaza kugira ngo nanjye umunyantege nkeya, umutindi nyakujya, utari ufite n'icyo kurya, utari ufite n'icyo kwambara, nari kumukura he? Yazira abaminisitiri nari kumukura he? Yazira aborozi nari kumukura he? Yazira yaza kwera abantu bafite ababyeyi, twebwe imfubyi twari kuba abandi. Ariko niwe wenyine wavuze amagambo aravuga ngo yimwe abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura. Turashimira Yesu ko yaturuhuye. Si amagambo twarabibonye, si amagambo gusa muvandimwe, twabonye turuhura, twabonye akora ibitangaza ku buzima bwacu, twabonye ahindura ibyanze guhinduka. Ndagusaba rero wowe undeba, Baritimayo yavutse ari impumyi, reka numve nimba yahuye na Yesu akomeza kubera impumyi. Ndakubwiza ukuri umva. Nuko bagera i Yeriko, akiva i Yeriko n'abigishwa be n'abantu benshi, asanga umwana wa Timayo witwaga Baritimayo umusezi w'imiya yicaye iruhande rw'inzira. Yari umusezi, yarasabirizaga, yarashinzwe no guhabwa igiceri. Ni gake wabona umuntu gusaba ukamuha inoti. Ni igiceri cy'ijana, ni igiceri cy'icumi, icumi nka cyose aracyakira. Uyu Baritimayo nibwo buzima bwe bwa balance, ibyasigaye, ibyasigajwe. Nita nibuka mu gitabo cya Samweli wa kabiri ibice icyenda, ngo Dawidi amaze kurya agahaga arabaza ngo mbese hari wasigaye? Mana shimwe ko twasigaye, ngo hari wasigaye? Iyi ni topiki tuzayivugaho ikindi gihe. Reka tugaruke hano. Timayo witwaga Baritimayo umusezi w'imiya
wicaye iruhande rw'inzira. Uzi umurongo unezeza cyane, umurongo wa 47. Yumvise ibya Yesu, yagize ati yumvise ibya Yesu. Yumvise, umva, reka mbikubwire neza, ubyumve neza. Yumvise ibya Yesu. Mwene da, ni ibiki wumva? Ayindi topiki tuzaza nivuga mu kintu cya mbere n'amakuru. Ni iki umaze iminsi wumva? Icyo umaze iminsi wumva nicyo kikugize wewe. Yesu ntashima cyane ngo yumvise. Haleluya. Wampa nawe umugoroba ukumva, wampa nawe aya masaha ukumva, ukagira ijwi muririmbyi yararibye ngo ntama ntangara, ngo iyo nkubonye sanga urengeye uko bambwiye, ngo ijwi ryawe rindutiye ayandi majwi yose. Imana ishimwe. Bartimayo yo yumva ijwi, yumva abantu bavuga ngo Yesu we, arabaza ati se niwe cyangwa n'indi Yesu? Mwibuka mu byakozwe n'uwo tuba dufite aba Yesu benshi. Arabaza niwe, ni Yesu w'i Nazareti, ni Yesu maze iminsi numva amakuru ye, ni Yesu maze iminsi numva akora ibitangaza, niwe cyangwa ni? 47. Uze gusoma Bibiliya yawe, iravuga ngo yumvise ko ari Yesu Nazareti aruje, aherako arataka. Yumvise ko ari Yesu w'i Nazareti. Apana Yesu wa Kichukiro, apana Yesu wa Remera, w'i Nazareti. Haleluya. Kuko hari ba Yesu ba Remera, hari ba Yesu ba Bari Yesu, hari ba Yesu batandukanye, ariko amenya ko Yesu w'i Nazareti, wafukiye i Nazareti mu mudugudu kenye, mu mudugudu mubi, mu mudugudu urimo kajagari, mu mudugudu utazwi, mu mudugudu usuzuguritswe. Ushobora kuba waravukiye mu mudugudu utazwi, ushobora kuba waravukiye mu mudugudu abantu basuzugura cyane, ariko ibyo ntabwo byatuma Yesu atagusangayo. Haleluya. Hanyabasha. Yesu ashimwe. Ibyo ntabwo ari inzitizi, ibyo ntabwo byabuza Yesu kugusangayo ngo yavukiye mu mudugudu w'i Nazareti. Wibuke ko hari umugabo wameze ngo hari ibyiza byavuye i Nazareti birahari. Yesu yaturuka i Nazareti, umucunguzi w'isi yaturutse i Nazareti. Nawe baturuka iwanyu, nawe baturuka muri uyu muryango. Bavuze yuko nta muntu uzagerayo, bavuze yuko umuntu yarangije ishuri ahita apfa, wowe ntabwo uzapfa mu izina rya Yesu. Ndirukana umwuka w'urupfu, ndirukana umwuka w'ubwoba ku buzima bwawe, in the name of Jesus. Ndirukana izo mbaraga z'ikuzimu zigutera ubwoba. Akira Yesu uyu mugoroba, akira Yesu. Ari ku rugi arakomanga, aravuga ngo kunkorera n'ibiruhije nzanira umutwaro wawe. Aragusabiye diyabete yawe, aragusabiye tansiyo yawe, aragusabye ibibazo byawe, aragusaba ngo akurumure. Niwe karuhuko, niwe uturuhura, niwe wavuze ngo ararushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Ndi umugabo wo kubihamya. Nari mbabaye muvandimwe, nk'uko mubizi nabibabwiye mbere, nari mbabaye, nta byiringiro mfite, nta kazoza. Nari mama wacu yahoraga ambwira ngo nzapfa ndimbwa, nanjye nareba yabimbwira gutyo, nkava mu nzu nkajya kurara mu rugo, nkajya kurara mu mazu atarimo abantu, nkajya kurya ibitaka, nkajya kumva ko nta bubasha, nta buzima mfite. Mbaho nabi, mbaho numva ijwi rimbwira tuzaturimbwa, mbaho numva ijwi rimbwira ati ntatuzimarira, mbaho numva ko abantu bose barusha agaciro. Ariko maze kumenya uyu mwami, maze kumva ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo wapfuye akazuka, muvandimwe, ubuzima bwanjye bwarahindutse, kandi nawe urambona yuko meze neza. Ndashimira Yesu. Rero yumvise ko Yesu w'i Nazareti aruje, aherako arataka cyane ati Yesu mwene Dawidi mbabarira. Ikintu cya mbere uyu mugabo yari akeneye ni forgiveness, kubabarirwa. Yego yari impumyi, ariko cya mbere si uguhumuka physically, humuka spiritually, humuka mu buryo bw'umwuka. Ushobora kuba ureba, ushobora kuba ufite amaso manini meza ateye neza, ariko utareba, utareba ejo hazaza, utareba uzagira ubuzima bwiza, utareba ko abana bawe baziga, utareba akazoza kawe, nta kuri murabona. Ariko Yesu azaguha icyerekezo. Yesu afite mapu, afite mapu y'ubuzima bwawe, afite mapu, afite mapu.
bw'ubuzima bwawe. Rero muvandimwe aramubwira ati Yesu w'i Nazareti avuze induru ati mbabarira, ndi umunyabyaha, mbabarira. 48 abantu benshi baramucyaha ngo ahore, ariko arushaho gutaka ati mwene Dawidi mbabarira. Abantu benshi bazakubuza gusenga, abantu benshi bazakubuza kureba Kwizera Yesu TV, abantu benshi bazakubuza, abantu benshi bazakubuza kwitangira umurimo w'Imana, abantu benshi bazakubuza gukorera Imana, abantu benshi bazakubuza kujya mu masengesho. Igifu kizakubuza. Baritimayo yahuye n'ingorane, yahuye n'abagiti mu jisho, babuza abantu, babuza abantu. Uzahura n'abantu mu rusengero bakubuza gusenga, uzahura n'abantu mu rusengero bakubuza gushyigikira umurimo w'Imana nk'uyu, uzahura n'abantu bakubwira ati ariko aho wasengeye, uzahura n'abantu bakubwira ati ariko rekeraho, imyaka umaze usenga, imyaka umaze, rekeraho. Nize gupfusha umuntu wanjye w'imfura, abantu baje kumbwira ibintu byinshi ati birashoboka ko ari umuntu w'Imana, ati ni gupfa usenga, ati kandi Imana ijya ivugana nawe ukaha abandi mesaje. Wowe niyo mesaje yaguhaye ku mwana wa zapfa. Iyo ushaka, iyo ufite, izi icyo ushaka, ntago wumvira ibiguca intege. Mbisubiremo, iyo uzi icyo ushaka. Reka mbahe urugero. Iyo umwana azi ko ejo cyangwa ukwezi gutaha azakora ikizamini cya Leta, ariga, ashyira konsentrasiyo, ashyira imbaraga mu masomo ye, akavuga ati imyaka itandatu yose maze muri segonderi ye kuzapfa, akiga na nijoro. Kera mu cyaro umuntu yarabyukaga agacana gatodoa, ukagira imyotsi, ukabyuka ufite imyotsi, ariko ukarara wiga bugacya kubera ko hari icyo ushaka. Wajya gusinzira ugafata amazi muri basi ukayashyira, ugashyira amazi muri basi, ugafata amaguru yawe ukayashyira mu mazi kugira ngo amazi akonje, warangiza bitotsi byazamo amazi ukongera ukoga mu maso kuko uzi icyo ushaka. Bimeze n'umugore uri kugise. Iyo umugore ari kugise ntago yita, ashobora kubyarira hari hose. Abantu babyaye mwabaye mu byaro, hari igihe wageraga hantu ukabona umugore yahabyariye, ntiyitaye kubamureba. Icyo yitaho ni icyo agiye kubona. Yesu ashimwe cyane. Rero Baritimayo nawe yari amaze kumenya neza ko Yesu w'i Nazareti ari buje ku giti cye, adatumye intumwa, adatumye abashumba, adatumye apotre. Yesu arashaka kuza ku giti cye, akugirire neza ku giti cye, ahindure ubuzima bwawe ku giti cye. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. We ku giti cye. Baritimayo rero yumva ko Yesu aje ku giti cye, nta wundi atumye. Uzi ko Yesu ashaka kuza ku giti cye? Uribuka mu gitabo cya Luka ibice 19 umugabo witwa Zakayo. Zakayo nibwo Zakayo bwe yari komiseri ushinzwe imisoro, yari yarariye ruswa. Yumva bya Yesu, yumva abantu bavuga Yesu, kuko yashakaga Yesu ntiyagira isoni yo kurira igiti, kandi ari komiseri, ari umukozi wa Leta. Wowe ndeba barikubwira ati ngwino dupfukame dusenge, akavuga ati oya ntabwo nashobora gupfukama. Uyu yari komiseri azamuka igiti kuko yabanaga n'ubumuga bw'ubugufi, avuga ko ndi mugufi kandi ubugufi bwanjye ntabwo ari impamvu yatuma ntareba Yesu. Ubwo bukene bwawe siyo mpamvu yatuma udakorera Yesu. Izo ndwara zawe siyo mpamvu nyamukuru yatuma udakorera Yesu. Yesu ashimwe cyane. Ngo azamuka igiti, ngo Yesu arararama, aramubwira ati Zakayo manuka, washaka kundeba ariko ndashaka kuza iwawe. Haleluya! Iyo waciye bugufi ugashaka mu maso h'Imana, ukazamuka igiti cy'amasengesho, ukazamuka igiti cyo gushyigikira umurimo w'Imana nk'uyu, ukazamuka igiti cyo guhagarara n'umukozi w'Imana muzehe wacu, ukazamuka igiti cyo kumusengera,
Yesu arakubwira ati manuka mbazi wawe. Haleluya. Turabona Zakayo Yesu ajiwe, ubuzima bwa Zakayo bwarahindutse. Naho Yesu ajiwe ubuzima bwarahindutse. Abaturanyi ba Zakayo baravuze ati hey, nimba ari umuhanuzi iyo amenye ko uyu muntu ari umujura, iyo amenye ko uyu muntu yatumazemo ruswa, iyo amenya ubugome n'umutima mubi uyu muntu ameze. Yesu ahabwa icyubahiro cyane, Yesu nashimwe cyane. Ariko Yesu arabwira Zakayo ati manuka, uyu munsi ndarari wawe. Ninde wundi wari kurara ku mujura nka Zakayo? Ninde wundi wari kugirira impuhwe? Ninde wundi wari kungirira impuhwe? Ninde wundi wari kukugirira impuhwe muvandimwe? Ninde wundi wari kukuvanamo ibyo bibazo ufite? Ninde wundi wari kukuvanamo? Ni Yesu wenyine. Ni Yesu niwe banze ryabizera, niwe buye abubatsi banze, ariko ku Mana yaratoranijwe. Niyo mwaje mube, uko niko Yohana yavuze, abibi bamwemera. Icyakora twebwe abamwemeye yaduhinduye abana. Yohana 14 aravuga ngo ntabwo turi abagaragu ahubwo muri inshuti zanjye. Imana ishimwe ko mfite inshuti iruta izindi zose. Imana ishimwe ko mfite inshuti nyibwira mu gihe ibibazo ari byinshi, nkayibwira mu gihe mbona byanshobeye, ndapfukama nkamubwira, akangaburira, akanyishurira inzu, akishurira abana banjye ishuri, akishurira ministeri dukoreramo, akadutera inkunga. Nta muterankunga dufite, nta muntu dufite, ariko iyo tumusabye akura ku bantu, kuko akoresha abantu, nawe yagukoresha. Yesu ashimwe cyane. Niba abantu benshi baramucyaha ngo ahore, ariko arushaho gutaka. Abantu benshi bazakubwira ngo rekeraho. Nuyu musaza wacu pasta Sirazi myaka afite yaragiye kujya mu zabukuru, abantu bashobora kumubwira ati akomezere ibintu urimo warekeye abana batoya, ariko akanyanyaza. Muzee, Imana iguha umugisha cyane, Imana ikugirire neza, uraburiniza umurahinuza abantu batoya n'abandi mwese. Afite imyaka myinshi, afite abuzukuru, yarakwiye kujya mu zabukuru, ariko niwe nyiri uyu murimo. Kwizera Yesu, mumwizere, ni umugabo mwiza. Yesu ashimwe cyane. Inshingano afite, akazi kenshi afite, ntabwo byatuma n'aka kazi ka hano mu Rwanda akomeza kugakora. Turi gushimira Imana iguha umugisha cyane. Haleluya. 49. Yesu arahagarara aramubwira ati nimumuhamagare. Yesu arahagarara yumva gutaka. Nawe ashobora kumva gutaka kwawe. Amen. Iyo watatse akumva arahagarara. Muribuka wa mugore mu gitabo cya Matayo wari umaze imyaka 12 avirirana, afite ikibazo cy'uburwayi ngo bwari bumaze imyaka 12 agenda anuka, abantu batamwivuga, nta mbuto yatahaga, nta birori yatahaga. Haleluya. Ngo nuko yumvishije ibya Yesu ngo aca mu bantu, bantu baramusubiza inyuma, ba Petero bavuga ati ya banza urananuka. Harya abantu bagusubiza inyuma, ah uri umukene, ntabwo wize, sijuibi komeza. Nkunda indirimbo baririmba ngo komeza inzira watangiye, wicika intege wahisemo neza, nyagasani muri kumwe. Haleluya. Komeza. Baritima yarakomeje, Baritima arataka. Haleluya. Arataka ati mwene Dawudi ni wowe wampumura, ni wowe watuma uyu munsi nanjye mva mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe nanjye nkagera mu cyiciro cya kane, nkagera mu cyiciro cyo kugira icyo nanjye nimarira. Kuko Baritima nta kintu na kimwe yimariraga, ahubwo bagira icyo bamumarira. Kandi navuze ubushize ngo havume umuntu urengera undi. Iyo umuntu ari impumyi, iyo umuntu atabona, iyo umuntu akennye, ubuzima bwe bushingira ku bandi. Ariko iyo umuntu akize, abantu nabo baraza bakamushaka. Yesu ashimwe cyane. Baritima yari azi neza ko nta wundi wagira icyo amumarira.
yarazi ko neza ko nta wundi yamufasha, yarazi neza yuko nta wundi yamutabara, yarazi ko ari mwene Dawidi, yarazi ko ari Yesu w'i Nazareti. Mana ishimwe. Arataka ngo Yesu aramubwiye ati mati mubwire babandi bamucecekesheje. Yesu arahagarara arababwira ati nimumuhamagare. Bahamagara impumyi barayibwira ati umva, abantu bahinduye imvugo ariko waretse abantu bakazahindura imvugo, abavuze yuko ukennye waretse bakazongera kuvuga ko yagiye kuzima, abavuze yuko ugiye gupfa waretse bakongera bakavuga ati se hari umuntu ubayeho neza nkawe. Yesu ashima cyane. Muhumura, haguruka, araguhamagaye nawe ati umwenda wayo, araraduka yegera Yesu. 51 Yesu aramubaza ati urashaka ko ugira nde? Mbese Yesu ntabwo yamubonaga, ariko mbwire abantu nimusabe muzahabwa. Yesu arabizi, hari abantu bajya mu masengesho ati Mana urabizi, Mana urabizi, irabizi izi by'Abashinwa, izi by'Abanyamerika, izi iby'abantu bo ku isi yose, izi ibibazo by'abantu bo ku isi irabizi, ariko ibwire itungira urutoki. Yesu arabaza bati ntabwo wibonaga ko ari impumyi? Yesu yarayibonaga ko ari impumyi, ariko ari impumyi ushobora guhuka mubaza turashaka iki ati mpa amafaranga, turashaka iki ati njyana mu nzu mbuzu. Yesu aramubaza ati baritima ndabona ko kuri impumyi, ariko urashaka iki? Mwene da, ugomba kugira icyo ushaka kandi ukakivuga ukagitomora, ukavuga ati ndashaka imodoka Mercedes C35, ukavuga amazina, ukavuga ukintu uko kitwa. Nimba ari inzu vuga ati Mana ndashaka inzu ya kadastre ifite ibyumba 5, ifite amadushe n'amatoilette 6. Vuga ari umukristo yaje arambwira ati pasa ndashaka unsengere akazi. Nabwiye ati nakahe? Kukora jardin, kukoza amasahani, kubuzamu, akazi ushaka nakahe? Atuzi ko ari byo koko. Nabwiye ati genda utekereze, umbwire akazi ushaka, umbwire n'umushahara ushaka. Aragenda arakambwira. Nabwiye ati urumva ushaka umushahara? Arambwira. Tujye imbere y'Imana, tujyereke Imana. Haba kuki kabiri kabiri, aravuga ngo andika kugira ngo ubisoma byihutirwe, tubishyira imbere y'Imana uko Imana izi gusoma, turabyandika. Nibwo ati Mana arashaka akazi aka n'aka, arashaka umushahara uyu, arashaka kontra ya burundu. Nuko byagenze na n'uyu munsi aracyari mu kazi. Yesu nashime cyane. Yesu arakubaza urashaka iki? Ashoboye byose, yitwa El Shaddai. El Shaddai bisobanuye ngo n'Imana ishoboye byose, ntakinanira. Aleluya, ntakinanira. Muribuka sanga Petero yarayaroba yiheriye, yibaza kuntu agiye gutaha ntakinatahanye kandi afite umuryango. Yesu araza. Mwibuke ko Yesu yakuriye mu babaji, Petero nawe akurira mu barobyi. Petero yaramaze imyaka 40 ku nyanja ya Tiberia, Yesu nawe yaramaze imyaka 20 n'ingahe icyo gihe? 30. Wase na nyina ise Yosefu yakoraga umwuga wo kuba, urumva ni abantu babiri bafite imyuga itandukanye. Yesu ashima cyane. Ni abantu babiri bafite imyuga itandukanye. Yesu araza abwira Petero ati niki? Ati twaraye tureba Mana. Ariko yabanje amuha ubwato. Mbere y'ibindi byose Yesu arashaka ubwato, kandi ubwato ni wowe. Arashaka ubwato bwo kubwiririzamo abantu, ngo yabanje amubwira ati muha ubwato bwawe. Petero amuha ubwato bwe, arangije kumuha Yesu arabwiriza abantu bamaze gucirwa, arabwira ati jugunya urushundura iburyo. Petero abwira ati ariko Yesu wowe ibintu uvuga ntabyo uzi, reka mubwire ubunararibonye. Mwene da, uyu mugabo witwa Yesu ajya ahinyura ubunararibonye, ajya ahinyura protokole na mekanizme na mekaniki. Niyo mpamvu yitwa Yesu. None se fizike ntitubwira ko nta muntu wagenda hejuru y'amazi se? Yakabura agafata kaka, ariko se si agenda hejuru y'amazi? None se niyo ahinyuye fizike? Abaganga se ntubizi? Iyo urwaye amaso bakubwira ngo ugomba kwirinda umwanda. None se amacandwe ni ikintu cyiza? Kuko afashe amacandwe, afashe n'ivumbi, ararivanga, uwo ari impumyi arawuhumura.
muririmbyi umuganda nabuze ati ngiririmbya mukama birabuzabuza ati yo muganga aza kuharije Yesu yakoraga ibyo bintu umuganga yari kumukubiturusha ariko turimo urashinyagurira ubuntu so Yesu ni umuganga uruta abandi baganga afite sayansi umugabo umwe niwe wabuze ngo tekinolojiye ni iri imbere imyaka 1600 izi tekinoloji mubona mu ijuru zari ziriho kuva kera umugabo rero ni umugabo mwiza cyane Yesu ni umugabo mwiza ni byiza kumenya umugabo ukamenya n'ubutwari bwe ukamenya n'imbaraga ze ukamenya n'ubushobozi bwe ukamenya aho ava n'aho ajya ukamenya icyo ashoboye n'icyo adashoboye mu izina rya Yesu haleluya Yesu Baritimayo baramuhamagara baramugaratiramira araguhaguruka araguhamagaye nawe yita umwenda wayo arabaduka yegera Yesu Yesu aramubaza ati washaka ko mugirirane haleluya urashaka ko mugirane iyo muntu aramusubiza ati mwigisha ndashaka guhumuka Yesu aramubwira ati gendera kwizera kwawe urakwigejeje uwo mwanya arahumuka amukurikira mu nzira amen Yesu nashimwe cyane uwo mwanya arahumuka nkuko yari yamubwiye urashaka kuvugirana mwavandimwe w'undeba urashaka ko Yesu akugirirane ufite ibyifuzo byinshi ariko uvuga icyifuzo nyamukuru Baritima yari azi neza ko namubabarira akanamukiza ntabwo azongera kubaho ashingiye ku bandi ntabwo azongera kubaho ashingiye ku buzima bw'abandi azabaho nawe yibeshejeho Imana irashaka ko nawe wibeshaho Imana irashaka ko nawe wikorera Imana irashaka ko nawe urya ibyo ushaka irashaka ko wambara ibyo ushaka irashaka ko nawe ugenga ubuzima bwawe ntubwo wowe ushaka amavuta wisiga niyo baguha amasarona urasaba mu izina rya Yesu va mu buzima bwo gusabiriza jya mu buzima bwo kwiha mu izina rya Yesu Imana ibamugisha Imana ibagirire neza Imana ibatabare haleluya haleluya we kureka komeza komeza uvuze induru Baritimayo yavugije induru gusa jya mu cyumba cyawe kuvuza induru zo gutera akaruru ushobora kuvuga induru mu mutima wawe ushobora kugenda uvuza induru ushobora kugenda ubwira Yesu ati ntabara abantu bazakubwira turwaye igifu abantu bazakubwira tumaze igihe kinini utarasubizwa abantu bazakubwira amakuru menshi ariko amakuru ubwira uyu mugoroba amakuru ubwira mwene data Yesu ntajya yumvira ubusa Yesu ntameze nk'abantu ntagira ishyari ntagira amatiku ntameze nk'abantu Yesu arakomeye Yesu arahambaye rero mwene data we gucika intege uyu mugabo Yesu agira neza Yesu agira neza haleluya kwizera Yesu TV iyo wizeye Yesu ubuzima bwawe burahinduka nashatse kugira ngo nkwereke umuntu wizeye Yesu bigenda gute Baritimayo yabaye urugero rwiza Petero nawe nuko Yesu aramubwira ati jugunya iburyo ati kuko bivuze bavuga ko Petero yari afite uburere ntabwo yari yemeye gusa kuko abyemeye ahubwo yabyemeye kubera uburere ariko aranizera aravuga ati kuko ari wowe ubivuze ngo nuko akijugunya ngo azi umusaruro mwinshi cyane Yesu ashime cyane iyo wizeye Yesu ukamwumvira ugira umusaruro mu kazi kawe ugira umusaruro ku bana bawe ugira umusaruro ku buzima bwawe ubuzima bw'umwuka ugira umusaruro ibyo byawe ufite mwene data ntabwo ubwawe wabyivanamo byarakunaniye kubireka byarakunaniye kureka ubwo busambanyi byarakunaniye kureka ubwo businzi byarakunaniye ntabwo wowe wabishobora nta muntu wari gushoboza akira Yesu azaduringana nabyo nibyo byamuzanye yaje kugira ngo zibone ubugingo Yohana 10:10 Bibiliya iravuga ngo umujura nta kindi cyazanye Satani nta kindi cyamuzanye ni ukwiba no kwica ariko we yaje kugira ngo ubone ubugingo mwene data mwikoreza ku gahinda kawe mwikoreza ayo maganya yawe mwikoreza ibyo byaha byawe mwikoreze ibyo bibazo uba udafite igisubizo mwikoreza iyo kontra yawe mwikoreza ako kazi kawe mwikoreza ubwo rushako rwawe mwikoreza abo bana bawe barara mu kabari mwikoreza abo bana bakunaniye mwikoreza abo babyeyi bawe bakunaniye mwikoreza yaravuze ngo mwikoreza amaganya yanyu yose uko niko Petero yanditse ngo tumwikoreza amaganya yacu yose Paulo yari
yanditse mu gitabo cy'Abafilipi ibice bine ku murongo wa gatandatu ngo nimukagira kimwe kimwe mwiganira ahubwo ibyo mwifuza byose bimenywe nawe bimenywe na Yesu muri sabiye mubyingingi murashima Yesu ashimwe cyane nashaka kugira ngo nkubwire uyu Yesu wari we iryo akora ni mwene Dawidi n'intare y'umuryango wa Dawidi n'Imana yaremye isi n'ijuru ndagushimiye kukubyumvise ndagushimiye kukugiye kubishyira mu bikorwa ndagushimiye ko nawe uzaba umugabo wo kwihamya vuga ngo Uwiteka yadukoreye ibikomeye natwe turishimye Imana iguhe umugisha Imana ikugirire neza ntabwo nava imbere yawe ntunge kukwibutsa Imana yanjye ikukomeye ntunge kukwibutsa nacyari kumwe na Pastor Rubangura Patrick nimba ushaka ko tuganira uri mu mahanga telefone zanjye shira akamenyetso ko guterana 205 karindwi umunani umunani 41 inani karindwi gatandatu gatandatu umunani karindwi gatandatu gatandatu Imana iguhe umugisha mu cyongereza ni +25078841876 0788481 7 66 aho niduhamagara igihe ari cyo cyose iyo niyo dukoresha kuri WhatsApp iyo niyo dukoresha kuri Facebook iyo niyo dukoresha kuri mashosho media yacu yose uzadusangaho mu by'ukuri Imana iguhe umugisha kandi Imana ikugirire neza ntabwo nava imbere yawe ubibwira ati ufatanye nawe iri sengesho urababaye wari ugiye gukwiyahura nta byiringiro ufite urabona bukeye ariko utazi ko bucya hari umugabo witwa Yesu hari umugabo ufite icyerekezo ufite map y'ubuzima bwawe uyu munsi ushobora kuva ahangaho ukajya Chicago utahazi kubera ikorana n'ubuhanga kubera agakoresho kitwa ka GPS Yesu afite GPS y'ubuzima bwawe humura humura mwene data humura wa mama we humura wa mupapa we humura wa musore we Yesu aragushaka arashaka kwinjira mu buzima bwawe ategeke wamuhaye saro ntiwamuha ibyumba muhe n'ibyumba muhe no muri dushe muhe no muri kuzine muhe ahantu hose ategeke ni umuyobozi mwiza adutegetse neza ntabashaka ko ni umugabo mwibuke ko turi abageni nawe ni umukwe nta mugabo wifuza kumva ko umugore we hari undi mugabo bakundanye nawe Yesu rero ntabwo yifuza ko hagira undi mugabo ugukunda arashaka kugukunda yatanze inkwano yaragukoye utabizi yatanze inkwano ya nkwano y'amaraso abandi batanga inka abandi bagatanga amafaranga Yesu niwe watanze inkwano y'amaraso kugira ngo agukwe kugira ngo akuvane muri ako gahinda nkuko natwe yadurokoye nawe yakurokora Imana rero iguhe umugisha tujye gusubira muri rusengero vuga ngo Mwami Yesu Mwami Yesu kuva uyu munsi ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye mvane mu gitabo cyo kurimbuka ushyire mu gitabo cy'ubugingo nanze satani n'imirimo ye yose ndakwakiriye umbere umwami umbere umucunguzi w'ubugingo bwanjye urakoze Yesu kuko ubyumvise mu izina rya Yesu Kristo dusabye twizeye amen reka ngusengere wowe wakijijwe umeze nk'umwana uvutse kuvuka ni kimwe no kurerwa ni kindi aho waba uri hose jya shaka urusengero shaka umushumba telefone zanjye ngizi ni 0781841766 ari umufasha ushaka ari ikindi wifuza uvuga ati narugenza nte nigeze kubwiriza kuri radiyo ntanga ubuhamya mvuga ukuntu Imana yankijije mvuga ko nari ngiye kwiyahura iyo radiyo yumva n'umuntu nawe ari ugiye gufata ibyemezo abivaho uyu munsi ni umukozi w'Imana uyu munsi arashima Imana nawe rero ubu butumwa bushobora kuba ari ubwawe Imana ikugirire neza Imana igufashe reka ngusengere mwami Imana yacu mukiza w'abari mu isi wowe wazutse urapfa urazuka umunsi wa gatatu urazuka abantu barakubona mu murwa wa Yerusalemu intumwa zirakubona Petero